ariko ntabwo ari umwanzuro mwiza ngewe rwose nemera kunengwa nkanasaba imbabazi ni ukuri rwose abantu bose bari hano ndabubashye kandi mu izina rya sosho mediya mu izina rya yago yagoti visho kabisa ngewe mbasabye imbabazi ngewe rwose sinababeshya nako abatayemo pe ntabwo ariko kubera ko tudeyi sipesi ivuga yuko ngo turatanga woningi komite bita godifada uyu munsi turahagurutse nabo bamenashije abantu bari kumwe bishyize kuri sayidi yu yabere bigira nkaho ibyo bitabareba bishyira kuri sayidi yuko godifada ibintu byose bikoze ari wenyine izo sipesi zose ntabwo mwazitabiriye si mwemuhari ntabwo mwatangaga ibitekerezo si mwabigize gutya n'abaje uyu munsi ejo ushobora kuhasanga kwa godifada ateguye sipesi bakaza bakangira bakavuga uka ukabitegereza ukumira uko batuye isi bantu twe turi kumwe n'imugoroba ijoro ryahise mwatsabye kureka gukora avokasi cyangwa kureka gukora ubuvugizi sinza gukora ukundi ntabwo nzongera kubikora ntabwo bapimishiriraga ariko niba nabikozwe bikakomeretsa benshi nkuko byavuzwe ntabwo nzongera kubikora haba undi buze gukomporeringa ku kintu icyo ari cyo cyose niba narakozwe ubwo buvugizi muri iyi myaka ishize hakaba harakomeretsa abantu benshi ndabihagaritse sinzongera gukora ikintu cyitwa ubuvugizi n'igisa na icyo ni kimwe ikindi cya kabiri umubabare hejuru muri n'umukopine wanjye umukopine wanjye n'ubaha nkunda noneho twicaranye ababonye inkuru ntabyibukane ari inyiri i kigali ababonye inkuru handitse kuri yutube ngo yagungamaze iminsi itatu ngo ari mwibazwa ngo n'abantu babiri ngo bari babure ibirengero amayininkadato twicaranye arahita ambaza rameka umeze muteze ntabwo maze umwanya munini mbakurikira ariko umwanya muto maze numvise numvise ingingo muriho numva muri ku kiza ahantu hari ikiza ndahumurirwa ahari guhuza ndahumurirwa ahari gufatanya ndahumurirwa ndahumva ndahumva kubera ko iteka ryose numva dufatanyije aricyo kiruta ibindi byose iteka ryose numva gushyira hamwe ari cyo kiruta gutandukana cyangwa se kwicamo ibice so ibyo mwari murimo kuvuga rero ku bya Godfather hari abamama numvise hano barimo kuvuga yewe mu izina ry'abamama mu izina ry'abamama numvise agahinda abamama bari hano bavuganaga mu mwanya muto namazemo numva umwukuri ahampatira kino kintu muze kubanza mu munyumve mu izina ry'abamama mwese muri muri no sipesi ndetse naho muri mwese njyewe mbasabye imbabazi nsabye imbabazi nsabye imbabazi kubera ko uwabibasiye cyangwa ubibasira ari umugabo kandi natwe mukaba mutubona nk'abagabo nsabye imbabazi muri iyo muri iryo zina mutubabarire mutubabarire mutubabare cyane kubera ko njyewe nza agaciro k'umugore nza agaciro k'umumama nza agaciro k'umukobwa nubwo nagiye nshyirwaho ibirego by'uko mbangamira abakobwa mbangamira abagore ariko ibyo byose kwarukugira ngo banyangishe abantu imana irakomeza irandinda ibyo nakoraga mu marive mvuga ni abakobwa bakomeje kunkunda abagore bakomeza kunkunda biranga ko banyanga so mu izina rero ry'abagabo ba keza nababonye hano n'abandi babonye hano benshi mu izina ry'abagabo tubasabye imbabazi tubasabye imbabazi kandi tubasabye imbabazi tubikwe ku mutima mutubabarire mutubabarire twararengereye kongewe iyo numva umuntu w'umugabo arimo arimo asesereza umugore arimo asesereza umukobwa nkibuka ukuntu nkibuka mpamvu mbyara nkibuka nkibuka ibyo bintu bituma niba uyu muntu yaremwe gute uyu muntu ameze gute ariko rero kandi nanone nkavugana uyu muntu birashoboka ko igihe cyo guhinduka kiriho hari nta muntu wacirirwaho iteka iteka ryose icyo duharanira nk'uko mhora mbivuga ni ugushyira hamwe ni ugufatanya ejo buno n'indimu mbaza abantu mbabwira ngo mwibwira ko byagenda gute uyu munsi aba yutubazi bose bo mu rwanda bashyira hamwe bumvikana bahuza bakorana ibiganiro hagati yabo batezanya imbere mwibwira ko byagenda gute aba imfuruwensazi hano bafatanyije bose iz essellensi yadukoreye ikintu kizeragenda aragenda branding ku isi yose igihe cyacu cyari kigeze noneho kugira ngo dushyire hamwe turimo turaryana kandi igihe cyacu kigeze imana yadutunze inoni niravuga ngo urwanda urwanda rwanda rugiye kuberamo ibitangaza imana irabivuga idutunga inkoni fifa congress ibera mu rwanda e mu Rwanda bitwerekera iabiabitwereako igihe cyacu cyageze igihe cyabanyarwanda cyageze Rwanda hiri murahazi igihe cyageze cy'abanyarwanda oya udushyire hamwe dukubite isi noneho hose muri football dukubite entertainment dukubite uyu munsi nibwo hari urugamba rushingiye ku magambo asesereza kuri social media twakagombye ku branding igihugu cyacu nkabantu kaba bakora bari creative bashyigikirana batezanye imbere ari nayo mpamvu uyu munsi reka ko iyi iyi sipesi iraza kugira ibintu byinshi yomora mu mitima ya benshi abantu bafunguke bavuge bavuge ibintu byabakorewe biciye kuri sosho mediya mu gihe bamwe bari bazi ko ngo ari icyitwa ngo agatwiko cyangwa ngo gutwika hari ababyeyi benshi bangirikiye kuri sosho mediya hari urubyiruko rumaze kwangirikira kuri sosho mediya byewindabyibuka umunsi umwe na rundi kumwe na ndakumva parudo gato buro abantu bamaze kuvuga mushaka kumanuka kugira ngo tuzamure abandi bantu biri kwanga mwihangane mu manuke tuzamure abandi yago wakomeza ubwo uraza kutubwirana ka kantu wanaze hanze ugeze ntungamu bya nabyo biri mu bintu turibuze ku kunenga ariko ntabwo bikomeza we ariko ngewe ngende uyu umuntu w'umugabo wemera kunengerwa mu ruhame nkanengwa nkanasaba imbabazi ndi umuntu w’imfura cyane amakosa yanjye yangiye nyafite nanjye ndavuganeye narayakoze ariko kandi nkora amakosa kubera kubera abo bantu baba bakomeje kumenyera cyane bakomeje so hejuru muri n'undi mwe n'umukopine wanjye umukopine wanjye mubaha nkunda n'utwicaranye ababonye inkuru ndabyuka nari nkiri i kigali ababonye inkuru ahanditse kuri yutube ngo yagunga amazi iminsi itatu ngo ari mwibazwa ngo n'abantu babiri ngo ngo bari babure ibirengero amayininkadatu twicaranye arahita ambaza ngo ariko se ngo ibi bintu byanyu ngo mubibamo gute nabubwira ntitubibamo uko nguko umuntu turicaranye bahise basohora inkuru ingurungamazi iminsi itatu narabure ibirengero ngo ndimo kubazwa ngo mhatwe ibibazo wawu urumva ibyo byose rero hari abantu bagiye bemera ibyo bagiye bahabwa ejo nabwiye abantu urababwira ngo mirongo itanu ku ijana y'ibintu bitandukwa kuri sosho midiya ni nibyo ibindi mirongo itanu ku ijana bitambuka kuri sosho midiya ntabwo ari byo baragiye barabibaransa ku buryo utamenya ikizima n'ikitari ikizima umuntu arahura n'ikibazo batini puranka kubera ko bamaze kubyambika umwambaro witwa puranka umuntu akangirika umuntu akagenda akaha akangirika rero ikintu ngewe navuga kugira ngo nsubize n'abandi umwanya kuko nabonyemo abantu hano bagomba kugira icyo bavuga nabonyemo abantu benshi hano basharinga ibitekerezo byabo nta kindi ngewe ngamije nta n'ikindi nshaka ndifuza ko dusenyera umugozi umwe twahinza tugahuza ibitekerezo dufite kuko turi urubyiruko turatekereza dufite ibitekerezo bizima turacyari bazima ntabwo turangirika hanyuma dusharinga ibitekerezo twubake igihugu cyacu muri domene zose murakoze cyane rokeyago so aha ubwo reka reka reho chance reka mbone chance shanse wanyemere kuri umuntu w'umugabo wemerewe kunengerwa mu ruhame nkagisa gisa n'intwari arumva ndashaka kwisabira ikintu kandi nago ntabwo nrya amandazi n'ubukuri nta rubwira anakwanga ndumva hakenewe ko ushaka ukuntu ukora management ubaka management nk'umuhanzi nk'umunyamakuru ubake mane ubu nibyo ndimo kabisi nibyo ndimo hari yesu komenti hari hari ubungubu mfite mfite timu mbabazi isaac ni ni umuntu wa hafi urimo gukorana cyangwa se reikiriki mu minsi iri imbere tuzabamenyesha uko byifashe ariko kimwe mu bintu ndimo gukoraho icyo kintu kiri mu by'ingenzi ndimo gukoraho cyane mu migambi mfite icyo ngicyo cyo kiri mu by'ingenzi ndimo gukoraho kandi murakoze cyane kuri iyo nama icya kabiri kariya kavidewo wanaze hanze yago igihe nka gisa n'intwari kariya kantu ntabwo wari ukwiye kugakora gusa nubwo agakoze ugatiwe n'umubare cyangwa n'uburakari ariko ntabwo ari umwanzuro mwiza ebana ngewe rwose nemera kunengwa nkanasaba imbabazi ni ukuri rwose abantu bose bari hano ndabubashye kandi mu izina rya sosho mediya mu izina rya yago yagotivisho kabisa ngewe mbasabye imbabazi ngewe rwose sinababeshye naka batayemo pe ntabwo ndibujye kubiha kanate ariko mu mbabare reka njye mbasabye imbabazi kwe ngende umuntu reka mbabwire gisa n'inwa ngewe ndi umuntu w'abantu ndi umuntu wemera amakosa ye aho yakosheje ntago ndi umuntu wiyemera cyangwa wihagararaho mu makosa ye oya oya kubera ko ndi umunyeshuri w'isi ndacyiga rero ngewe ntago ndi umuntu wikakaza oya oya ngewe kandi iyo nengewe mu ruhame rwose nemera guca bugufi nk'imfura nkasaba imbabazi good runaka leta kuvuga runaka arakuvuga runaka arakuvugaho nibyo ubwanjye warabizi sibyo basohora za odiyo zimba babeshyira ngo ni za nitapenda nabi mubwiye gutya muri sipesi namubwira ati wowe izva ngo uvugira abagore ntabwo akwiye kuba uri kwemerera aba ba bosikani na ba dekati gu ama odiyo y'umugore uri gutakira muri sipesi yawe uri kubyumva yavuye aho ngaho ahita mburuka yumva ko nyine ntago twajya inyungu ku byumba kimwe ibyo birarangira atangira gutumaho abantu ngo ngo umuntu amakuru ya mrekanade niga nawe akuhera biza bigutya uri kuyumva kutandenza amavi genda umwana w'ibyotsi niga ndi umwana w'ibyotsi rwose ntuyashake uzazanye aguhe ku murongo uri kubyumva ntacyo wanwarara ntakintu wandenzaho kabisa ibyo icyo tukwiyamye tuvire kuri bashyiki bacu kuri ba mama wacu kuri bari bacu wacu n'abakuru bacu n'abapapa wacu nta kindi umurimo muranyu turakumva ipfutse ndabanza gusuza ndakeza bita umushumi byagenze bite umwana bimeze fureshi arasharimo aratura umubiri aronga agahabwa urakoze cyane ikintu nkurikijeho rero hano tu turi bibiri magana cyenda by'indyarya ntibivanyemo indyarya zimwe za mbere indyarya mbi mbi cyane indyarya zivuga ibije mu mutwe bitewe na na okazi iyo turimo hari umusore ubivuze neza avatiriye baramenasije bakora ibyo byose ariko njye nta ibyo ngibyo ndabyirengagije ndagira ngo mvuge yuko muri indyo muri indyo twese turi indyo mbi cyane ni ryo somo rya mbere nize muri ino mihanda kera cyane aryize kuva kera uburyo bwa mbere abenshi muri imwe hariya ugebeshita bago dufate ibyo yavuze niyo ageza gutya n'ibyo byose uyu ni umuhanda nawe wayo mu kirekire gihagije kugira ngo menye neza uburyo we reyagiti bitewe na momenti yaryo ni uvuga ngo wenizi konviniyeti izi izi tubwangapu ku muntu umwe amakosa ibyo biramureba arabizi ubwo nawe wari wumva ni umuntu w'umugabo nyine arabyumva ibyo bavuze nawe ubwo afite icyaka niba nta bwenge afite nimba ufite ubwenge ngo urabyumve ibyo bavuze barabyumva ariko hano hari mbi abantu ba mbere bazaza bakigira nk'aho ibyo bavuga ari ukuri n'ibyo byose hari ati ibyabereye muri Space sipesi icyongere arabyibukaga gihe ntabwo twari duhari kuko ibyo yari yavuze yatazi umuntu umucarenginga ntabwo twari kubyemera aha turi siti sipesi ya kabiri tumoro wenda abo bantu babiri twabazana uko ari babiri bakajya ahangaha bashobora kuvuga ibintu tukaza gusanga ibyo yavuze uwo ng'uwo ni ahantu hihure n'ukuri so mureke twirinde uburyarya hari ibintu tumaze iminsi twumva bibera muri ino mihanda abantu benshi babitwitinze ba fabrice abandi bose hirya no hino abantu bamwe bisibasira abandi abandi bita abandi ibiti byose ngo ntabwo ari ibiki abandi bavuga ibiki byose mwari muratuza muratuzaza muraceceka nta kintu kimwe mwabuze sode isi diskayi izi neme izi gode fada hari ibyo yakoze by'ubuvugizi yafashije abantu bamwe na bamwe hari n'abo yamenashije ariko kubera ko tudeyi sipesi ivuga yuko ngo turatanga woningi ku mitu bita gode fada uyu munsi turahagurutse n'abo bamenashije abantu bari kumwe bishyize kuri sayidi yu bigira nk'aho ibyo bitabareba bishyira kuri site y'uko godifada ibintu byose bikoze ari wenyine izo sipesi zose ntabwo mwazitabira simwe muhari ntabwo mwatangaga ibitekerezo simwa bigeze gute n'abaje uyu munsi ejo ushobora kuhasanga kwa godifada ateguye sipesi bakaza bakangira bakavuga ukabitegereza ukumira ukabatiza ntibabanatwe turi kumwe n'imugoroba ijoro rya arim <laughs> araseka <laughs> reka guseka mani rameke rekejeho bategura sipesi space spece of warning rameke uzaba <laughs> <laughs> <Ipjona> ureba <achiwa> ibyo nta kibazo kirimo <zuchiriki. laughs> ariko icyo nshaka kukubwira abantu benshi bari bari muri izi sipesi guhera mu kwezi kwa mbere zi kwezi kwa bavuga abantu benshi batandukanye <laughs> iyo ibintuscript script ikajya e kurinda side bigira nkaho mbaze mwene karangwa yavuze ngo amavidewo ngo bayashyize hanze n'ibice byose mbaze mwene karangwa murahakana ko ayo mavidewo wenda atabayeho cyangwa ikibazo ufite nuko umuntu mwari mwatangiranye yaje kugutabaza ngo muvugire icyo gihe akare njiti yawe ibyo bintu wenda yabigizemo uruhare kugira ngo ibyo bintu byabaye bige hanze ese mwene karanga urimo uravuga ko ibyo bintu bitabayeho cyangwa byabayeho so nimba ibyo bintu wenda utarimo kuvuga ati ibi bintu hari uwavuze ati yampaye ibintu muri dm avuga ko ari sexual harassment ubwo ni ndi diri kuko adon sapoti adon ibintu bya sexual harassment ariko niyo mbuje uko ngo muri kuri sipesi muri uravugana n'umuntu muri mu akakubwira ati ngo ibyo ntabwo nabibonye akakubwira ati ngo mbikohereze akabikohereza uyu munsi ukaza muri puretekiti andi apureteke yuko ngo abikoresheje ngo ni seksual arasimenti icyo kiganiro sinagikurikiye ariko ayi sosipeke yuko yabikohereje kuko wenda wari wasabye cyangwa abantu benshi baba bavuze yuko ushaka kubibona muri dm ariko uyu munsi ufuripinze sikiribiti uvuze yuko ngo ayikohereje ngo kuko ari puviti godi fata faki bro faki yo urumva isomo rivana ahangaha ubwo wenda uko bimeze ariko ku rundi ruhande kuza ukigira indyarya ngo kubera ko today ngo sipesi ivuga gutyo time will tell hari uwaje hano mu mu ijambo aravuga ahora n'umusubiza akanacice kagira umucaringinga habura n'umucaringinga n'umwe uwo ngwona we mumaze iminsi abanze kumucaringa uyu munsi bamaze iminsi aribo barimo kumukoma biteye ubwoba ikintu rero nshaka kuvuga twese turi indya rya we oni sipiki weni konviniyenti bitari konviniyenti turacicika fulipu foropu flipu foropu nimba turi consistent tukamagana ikibi iyi sipesiyare kwa yakozwe tu wikizi go abo ngabo bose bavuze hari abamurikana adabajije bati ngo bara baramugokana ka ngo baramubeshye ye ngo bavuze ngo ibintu by'iki ngobyi y'abapfungwa mu rugo n'iki byose agahagarara gutyo akisiga insenda akavuga uburyo ibyo byose ngari ari ibinyomu ese uhera ku kivuga k'icyo kintu ari ikinyomu wakoze do dirigenci base wowe ukora risaci niro biti ikinyomora urakibona ari cyo nshaka kuvuga rero ndimo gusoza twemere yuko twese uko turi hano turindyarya ibyo godifu yakoze twamuhaye umurindi hari abavuga ngo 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 yuko abandi bavuga kurusha abandi twese ko dufite akawunti zacu twazifunguye tugashyiraho imeri zacu na pasiwandini ni iki kikubuza kuvuga wayi kutarimo kuvuga murakoze sorera mbere yuko agenda anagira amusubizo ku kibazo ngewe ngewe ubwanje ntihaguruke nkavuga kuri icyo cyu cyaca muntu bavuga bahishije umuntu yishe ndabisubiyemo u rwanda ntago ari kongo u rwanda ntago ari uburundi jisitise yaho irakora bikagaragara Iperereza ryaho rirakora bikagaragara ntabwo umuntu yabika umwicanyi umwaka wose mu gihugu nk'u rwanda yaragiye kuregera muri polisi ya uganda u rwanda n'ubuganda barakorana abayobozi abayobozi z'inomusi bari mu rwanda babaye uganda barazinanye n'abagande batanga ibirego umuntu agafatwa naho njye nahereye mvuga ngo disi izi tu mashini niba by'ukuri ari aribyo ibyo uri kuvuga yishudi gore potiti turibu noti kuri sipesi ibyo nabihagarara n'amaguru yanjye narabivuze wiriso wiriso yesi uretse ko nta kuvuze nawe n’ubwo ari wenashaka kuvuga uwo nabwo agana umugore ubwo ari iyiza ubwo wenda we nawe ubwo wari uri muri iyo sipesi igihe wenda iyo uhita twumve n'abandi ubwo ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo kuvuga ngo u rwanda u Rwanda ni igihugu cyacu niwe we n'ubishinzwe kuvuga ngo hari abanyarwanda baruta abandi aho yaba ari hose ni mu bishinga ari na bagiye kujya ubwo wenda niba ajyayo ntago zaba ari abanyarwanda ari nacyo kintu ngomba kumakinga kiriya rayini nawu nimba wumva yuko uri umunyarwanda kurusha abandi kuko ngo uri mu rwanda mu gihugu cyacu twese ugomba ko ugikunda kurusha abandi yowa misitekeni nta burenganzira na bumwe ufite bwo bunyarwanda kuko nturi mama nturi papa nturi mari grandfadanturi nta burenganzira na bumwe ufite daharongibe shiti uri wowe uwo ari we wese blom nicyo waba ukeka ku icyo aricyo cyose ndumunyarwanda andi yuwe neva urumva unyakunyarwanda ntushaka ugende wiyemere mu mutwe wawe n'ubugoryi n'ibiki byose ukeka kuri iki ntago uri umunyarwanda ukwita abandi banyarwanda baba bari ku isi niyo baba bari kuri mazi cyangwa se kuri jupita ahari hose umunyarwanda zahora ari umunyarwanda aho ari hose eneweni so ugomba kwitwa kuri ibyo ngibyo uganda rwanda n'ibiki byose ofu kose turabahereza respect ku bushobozi bwose bafite ariko icyo ntabwo kivanyeho yuko kuvuga ngo dufite ibiki n'ibiki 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 ngo bivanyeho yuko icyo gishobora kuba kitakozwe ahabwo avuga ati wenda ibimenyetso birimo gukura ni ibihe barimo kugeranya ni ibihe kugira ngo ibyo bintu ini inidiyu tayime urumva ukuri ko hanze ariko sitopu kuza hano ngo ehehe nkumurike ngo ubwe n'ibiki n'ibiki icyo nakubwira cyo cyonyine twese turi abantu b'indyarya ntivanyemo tugendera aho byashyushye tumoro sipesi zaba aba ngaba mu bandika amazina amafatema sikirinishoti abavuze bavuze uyu munsi bagire uzumva uburyo bazafulipinga sikiripiti uzumirwe useke wumirwe buri soni uzaba ubireba okay hobe aho bifata iminota ibiri nawe inshinge isoma kereka inshinge wowe nshinge n'abandi bantu bose nshimire abantu bose bari ahangaha abantu bavuze nshinga abantu bavuze ntabwo ndibuze kuvuga ibintu byinshi ntabwo ndibuze kuvuga ibintu byinshi supes na tangiranye nawe navugase ko usubundaza muri sipesi gukora ikinnyi ariko birangira sipesi nawe ifite nyifunze ndavuga nawe reka nzi so havuzwe ibintu byinshi ntabwo ndibuze kujya kuri kesi bayi kesi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kuko hano tugira sipesi z'ubwoko burenga bune kuva ku muntu wa mbere yawavuze kugera ku muntu wa nyuma uvuze nategereje kumva niba hari indi sipesi itari yongera adifokasi cyangwa ubuvugizi yaba iyo natumiyemo abantu cyangwa indi yagize ikibazo cyangwa n'abana bakureba nk'amakosa habona igeze nyumva nyuma yo kumva ibyo nari ntanatekereje ko ndi kuvuga ijambo rimwe bwa ubusabe bwari rubusabe ubusabe bwanjye ntari gusaba ibintu bibiri mwe mwasabye kimwe ariko ngena ari kubasaba ibintu bibiri mwasabye kureka gukora adivokasi cyangwa kureka gukora ubuvugizi sinza gukora ukundi ntabwo nzongera kubikora ntabwo babyishimiraga ariko niba nabikoze bigakomeretsa benshi nk'uko byavuzwe ntabwo bamwitinze gato niba nabikoze bigakomeretsa benshi ntabwo nzongera kubikora ntabwo ndibuze gukomporaninga ku kintu icyo ari cyo cyose niba narakoze ubwo buvugizi muri iyi myaka ishize hakaba harakomeretse abantu benshi ndabihagaritse sinzongera gukora ikintu cyitwa ubuvugizi n'igisa nacyo icyo ni kimwe ikindi cya kabiri mumbabarire ubona ko muri ubwo buvugizi amusori ko n'uburishareho honyine havuye ikibazo no kujyana no gutana mu matwi ni ibu ni uburyo bw'ubuvugizi ntabwo nzi gukora ubuvugizi ukundi de amusori ntabwo nzi kubukora ariko sinzi nk'uriya mwana uri muri inese wari umaze imyaka ibiri yarabuze minerva ari amasaka agiye kurangiza kaminuza yari njiye muri iyo dem ngakora iyo hano umuntu umu mama akamufata aya masamwana akaba agiye kurangiza kaminuza amukorera buri kimwe aikgakyaako mukagatamoaui kbmvakrangiza kamizadufatanditaurikuyumva e, birisoumaeumaure abantu muri kumva ngo dufade amanuka ugaruke abantu abantu muri kumva ngo mu bishyire muri komenti turebe nubwo byabicika ariko mukamwumva sipesi maze umwanya munini birashoboka ko ariyo mpamvu kandi mwumva nze nzu ngaruke reka ngende ngaruke nta kibazo mu gihe turimo kumva ngo arimo aravuga ati mu mbabarire niba hari umuntu nawe waje wese ikindi cya kabiri ku muntu yabaje wese amusabye maze ikindi cyaka bintu bya divokasi arimo aravuga ko agiye kubivamo ariko na none ntabwo bivuze ko ntabwo nababwiye ngo nk'uko natangiye sipesi ndi kubabwira ngo ntabwo yabikoze bibi ijana ku ijana aragarutse reka tumwumve ok welikamu baga ubu ndi kumvikana buri sora mwumva ya yo ndi kumwumva ok so navugaga bari kumva navugaga niba nta ari niba izo iyi myaka ishize nkora iyo adivokasi bikaba byagaragaye ko hari benshi bababaye byanakomerekeje kurushaho byakijije nk'uko mwabisabye ndagihagaritse burundu ikindi cya kabiri ku bantu bose ntagire muri detaye ku bantu bose nagiranye nabo amakimbirane kubera adivokasi mbasabye imbabazi impamvu ugarutse kuri adivokasi ni uko ariyo yonyine numvishe yazanye ibibazo nizo sipesi zikazana ibibazo ntizizongera kubaho ukundi habwo ahangaha ari mu rukiko ariko ku rundi ruhande aha ni mu rukiko kubera iyo mpamvu tugira icyo bita kuva kera mu muco nyarwanda hari icyo bita gacaca habwa ari iyo gacaca yejo bundi mwabonye hari gacaca yabagaho abantu bakicara bagafata umuntu bakamwicaza ni nibyo mwakoze tatuwari ntabwo mbaga kubasuzugura so ibintu byavuzwe byose kuva ku muntu wa mbere kugeza ku uyu nguyu w'ejo bundi ubona babaje muri ibi bintu bya adivokasi musabye imbabazi ntabwo nzongera kubikora ukundi nakiriya mesaje nyinshi abantu banyandike bamubwira ngo no ibyo ukora komeza ubikore benshi cyane cyane ndetse ndamutse n'ibimananisa aha ariko ntimwazamutse ngo mubivuge kandi ntabwo ntekereza ko aribo bimwe mike turagendera ku byo abavuze bavuze bose banenze kandi ntabwo ntekereza ko ari uwo mike turagendera ku byo abavuze bavuze bose banenze ntabwo ndi ntibyikigenge ibintu bya mwene gihanga ndabiretse izuba riva ntabwo nzongera na rimwe ntabwo ugomba kubereka ngo bro ukaniro mito ntabwo ugomba kubereka wareka nkavuga so rero kuramerike iyi spesiyo iteguye iri spesiyo iteguye mwari mufite uburakari ariyo mpamvu ntaribuze gukora kompuyeni kuko mwazamuye abantu bamwe sayidi imwe gusa inenga kandi hano bavuga ngo ni woningi ubwo niko byagombaga kugenda niyo mpamvu biteguze bindakaza abantu bose nta muntu n'umwe n'uwazamukaga abenshi mwaba mwabari muvinzi tekereza ko mwashaka kugira ngo mutambutse ubutumwa itsoke nize ndiho kubera iyo odiyanse ndi kumwe kubera kundi ndahangaha kubera mwe ntabwo nabyo mu gitondo munzu ahangaha buri muntu unze nkomeze sipesi so ntabwo nibwo ibyo mu magambo rero nta nubwo ndi buvuge byinshi ubona babaje ambabarire ubona ko merekeje ambabarire ntabwo nakoze ii advocacy nakoze sinazishyurwaga niba narazikoze nabi na nk'uko mwabimbwiye mbasabya imbabazi sinzongera kuzikora ukundi nzakora sipeci zindi zisanzwe mba saba imbabazi sinzongera kuzikora ukundi nzakora sipesi zindi zisanzwe ariko ndifuza ngo mbere y'uko urangiza sipesi uhereze abantu ijambo indi ntandi ndavuga abo ndavuga ngo uhereze abantu ijambo eni abo ushaka abo uza kuremera mwasabye ko sipesi za adivokasi zibangama cyane ndifuza ko uzamura abantu especially abo gabavictime noneho iki niiinte n'iifuzo nguhaye mbere yokumva mui spesi mm -hmm. ese sipesi zindi zisanzwe zitari za advocacy nkora mm -hmm. muri iyi kominote nazo zirababangamira nuzamura abantu bakumva nabo zibangamira nazo ndazireka sindaturi kumvikana niba umva na sipesi zisanzwe zindi zitari izo z'ubuvugizi dukora rikarangira zibaye ikibazo sipesi zisanzwe zindi nazo zikaba zitera ikibazo ndava aha ngaha na mbemerewe ko sinzongera kuzikora ukundi ntabwo uburozi muri kominoti ntabwo ndi ikibazo muri kominoti nibwo gusaba ndi ko gusaba bifo arefite ok urakoze godfather sinzi niba wari Okay, urakoze cyane namye na kare hari umuntu igeze kunyandikira mesaje nashatse na, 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 ko cyane nta muntu uza guporitisizing ino space. ngo ayijyane mu zindi n'ibindi bintu nk'uko twakoze intro dutangira twavuze advocacy ku mwana w'umukobwa Godfather afite uburenganzira buseseyo gukora izindi sipesi zitandukanye yewe nizi izi umwana w'umukobwa nabyo ashobora kubikora nta murongo duci itukura ashobora no kubikora mu buryo bwiza busumbyeho ariko nimba wahisemo kubireka kubera yuko mwasabye yuko bibabaza hakaba muri abantu hano muri sipesi mbanze mbonereho no ku wa mugani wa de katabuze ngo hano turindya rya turindya rya koko mbonereho no kubona no kubwiza ukuri abandi bantu mukaba mwari muzi neza ko izi sipesi zifite umumaro mukaba mutazamutse ngo muvwe bakavuga abazibonyemo ibibi gusa ubwo twizere ko muri ku ruhande rwabo nta muntu nigeze ijambo hagira umuntu uzamuka utari muri katefisha avuge ko nigeze ijambo so now reka reka nkokurudingire kuri oke mwenegihanga network ndayi ndabona arimo gusiragura na network reka twumve muze damiye